ntugahe umwana ngo uranguze. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu ugiye kwitsembaho utwe ngo akunde ashimishe uwaha. Nibwo bamubwira bamwigisha bati ntugahe umwana ngo uranguze. Wakomotse ku nama Rujugira yagiriye Sebutuku wo mu Bwanacyambwe ahayinga umwaka w'1700. Ku ngoma ya Cyilima Rujugira, uwo mugabo Sebutuku yari atuye i Nduba mu Bwanacyambwe. Yashatse umugore babyarana abana b'abahungu 6, ntibagira umukobwa babyarana. Abana arabarera bamaze kuba abasore bose arabashyingira, ngo yari afite amatungo menshi n'abagaragu benshi. Bukeye akoranya inshuti ze n'abavandimwe kugira ngo ahe abana b'iminani. Bamaze guterana ahamagaza abahungu be n'abakazana, baraterana ahamagaza inka ze zose n'abagaragu be, abigabanya abana be bose, ntiyagira icyo yisigira. Ari injyarurembo, ari ingarigari, mu matungo no mu bagaragu byose aratsemba. Abavandimwe n'inshuti ze babibonye baramubaza bati cyo se Sebutuku, ko tureba utanze ibintu byawe byose ntiwisigire na kimwe, wowe uzatungwa n'iki? Ati abana banjye bazantunga nk'uko nanjye nabatunze. Ati uko nabatunze ari 6 bo bazananirwa kuntunga ndi umwe, kandi ibyantungaga ari bo mbihaye nta na kimwe ngeruyeho. Abandi bati ngaha tuzaba tureba uko bizagenda. Bungamo bati icyakora nibwo bwa mbere twabona ibi. Barikubura barataha, ariko bataha bamugaye. Abana rero bamaze guhabwa iminani yabo muri byose, baraterana bajya inama y'uburyo bazatunga se. Bemeranya ko bazajya bakuranwa ku bafatagihe n'amata n'ibindi byose bitunga abantu. Ubwo habanza mukuru wabo atanga abafatagihe n'amata amutunga, ndetse n'imyaka n'amayoga y'iminsi yose rugeretse. Babigira batyo bakuranwa kugeza ku muhererezi wabo. Bamaze guhetura haba hatahiwe nanone mukuru wabo, yiyibagiza amasezerano ya barumuna be, yanga kohereza ibitunga se. Sebutuku ategereza ingemu araheba. Arahaguruka ajya kubaza icyatumye bamurangarana, arabateranya ati mwangenje mute ko ngiye kwicwa n'inzara? 5 bamubwira ko hari hatahiwe mukuru wabo, bati niwe wakurangaranye. Sebutuku amubaza icyabimuteye, umuhungu aramwihorera. Sebutuku abwira barumuna be ati nimumwihorere mu ntunge, nzajya kumurega ibwami. Abandi bati ntabwo twamucaho ari we wari utahiwe. Nuko Sebutuku biramushobera, arikubura arataha. Ageze iwe inzara iramurembya n'umugore we, nyina w'ababana. Ndetse kuva ubwo bamukubita amaso bakareba hasi. Abavandimwe ba Sebutuku barabibona, baramubwira bati tutakikubwira. Noneho bashaka ibimutunga, bamuha n'abagaragu bamuherekeza ajya ibwami kurega abahungu be. Ahaguruka iwe i Nduba ya Bwanacyambwe, asanga Cyilima intora. Ageze ibwami akoma yombi ati nyagasani mfite abana 6, narabubakiye mbegurira ibyanjye byose, dusezerana kuntunga, none banyicishije inzara kandi narabareze ari 6, bananiwe kundera ndi umwe. Ibwami babaza Sebutuku bati wabahaye ibyawe byose ntiwisigira inyarurembo? Undi ati rwose nabeguriye ibyanjye byose ngira ngo bazantunge nk'uko nanjye nabatunze. Abari aho bose baseka Sebutuku bati kabishywe upfuye bene ako kageni, ni wowe wiyishe. Bati nka wundi nde wabibonanye kuva na kera mu bakubanjirije batanze iminani? Bati ninde wabonye yiyaka ibintu bye byose akabyegurira abana agasigara ubusa? Nuko Sebutuku abura icyo asubiza arataha. Amaze kwikubura Cyilima ntiyanyurwa, atumiza abana be n'abagaragu n'inka
z'iminani yabo. Bene Sebutuku bageze ibwami berekana imitungo se yabahaye. Cyilima ategeka abatware be ati: nimugabanye Sebutuku n'abana be. Umwana wese mumuhe inka 8 n'abagaragu 8, ibisagutse byose Sebutuku abyegukaneho ingarigari. Abwira abari aho bose bakuru ati: ntihazagire ukora ibyo Sebutuku yakoze ngo najya guha abana aranguze. Kuva ubwo 8 uhama utyo mu Rwanda, biturutse ku iteka Cyilima Rujugira yaciriye kuri Sebutuku. Ubundi witwaga Ibitungabana, 8 nawo wamamara. Ubundi byitwaga Ibitungabana, umugani nawo wamamara mu Rwanda uturutse ku ijambo Rujugira yabwiye abakuru ati: mubyeyi wabyaye ntugahe umwana ngo uranguze. Kuranguza ni ukwikuraho byose maze ugasigara amaramasa. Turabashimiye cyane mwebwe mwagumye kudutega amatwi. Iyi ni Cana Amahumbezi, tubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye, cyane cyane imvugo za kera zijimije zigasobanurwa muri aya magambo nk'uko dusobanuye iki gitekerezo kivuga ngo ntugahe umwana ngo uranguze. Imana ikomeze kubaha umugisha, kandi niba utarakora subscribe ushobora gukandaho, ntacyo byagutwara, ubundi tukajya twibanira no mu biganiro byacu bitaha. Tubashimiye cyane ibitekerezo mudahema kuduha, kandi mushobora kutwandikira muri comment mutubaza icyo mwifuza kumenya. Imana ikomeze kubaba hafi. Yari Justin Niyonsaba kuri mikoro. Mugire amahoro.